barya bakwitande wa mugabo. Urafata uno mugabo ufite ibintu ryiza byiruka mugiranya na kagasimba kamoka. Yegurimbwa none se ntambwa ntawerega mwese murinda urugo. Ngabatiri yemeje agaciro akazi kanjye kandi nararezwe nago noro n'undi munsi menyera bakarya ngo bagenzi bawe. Aha arega muvande nivugiraga ngo mumenyane nawe nk'abantu tugiye gukwedura ibifuto ukarya ibyaba bakire none se ugeze ngo iki ndavuga ngo arebe kamanyo sibyo. Uba reka nkubwire niba hari ikintu cya mbere kibaho kiyiteze nk'ukuntu kera twajyaga tuvuga ngo tuzana abagore b'ibiyobesha none ndebera none se ko wahiriwe shaho niho leta iciriye mu korogo nsigaye ncana amatara ku manywa pe. Ni izina ry'ivanura nangaje pe. Uvuze ibintu bya mukorogo uranyibutsa ejo bundi nahuye n'umugore wa gahungu yapapapapa. Ni ukuri kw'imana wagira ngo niwe warokotse i Sodoma igihe imana yahatwikaga. Iryishyano twagurishije nyine. Kwagegera kwa bigega we bakagukabura amazira ntutagazura rungurukayo kwa nyirungurukiki kwa kimeze nta soni uretse shansoke nkwereke ko ndi sarisi urumva senzira mabuja nari mbonye ipusi ntako imbeba ninjiye mpano mpitagera nimba harimo umwobo kugira ngo ejo nzaze nyice ngo mbese uko kivuga kihadidima wajya ngo ntikizi kuvuga imbeba. Eu não sei o que eu devo fazer.